Reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yacu yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina, tugeze ku izina Innocent. Innocent cyangwa Nocenti ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Kilatini, aho bishaka gusobanura muri rusange umuntu utagira icyaha. Innocent rero aho uzamusanga rimwe na rimwe akunda kuba afite amagambo menshi, usanga azi kuganira n'abantu b'ingeri zose. Ni ukuvuga ngo abakuru, abatoya, mu bigero bitandukanye, bose baraganira kandi bagahuza. Innocent kandi akunda kuyoborwa n'amarangamutima, haba mu gukora neza cyangwa nabi. Ni ukuvuga ngo iyo yishimye aratanga kandi agatangana umutima we wose, ariko iyo yarakaye ashobora kwangiriza byinshi cyane, kubera yuko umujinya uramuyobora cyangwa ibyishimo byo bikamuyobora bitewe n'uko ameze muri ako kanya. Innocent kandi ni umuntu ukunda kugira intego, ntapfa kurambirwa kubera yuko aba azi gushishoza. Innocent kandi ntagakunda kwibagirwa, bityo uko kutibagirwa ibyamubayeho no mu buzima busanzwe bituma ngo iyo ari umunyeshuri bimworohereza kwiga akanatsinda byoroshye. Innocent kandi kubera ko aba azi kuvuga no kwemeza abantu, bituma abakobwa bamwiyumvamo bakanamukunda cyane. Innocent yagiye mu kintu agishyiramo umutima ku buryo utapfa kumuhindura ngo agukundire, ahubwo akunze kubishyiramo imbaraga. Gahunda yiyemeje niyo wamubwira ko zitazacamo, akikomereza we ngo abaze ikintu ategereje. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV. Tunashoje dusuhuza abantu bose bitwa ba Innocent, namwe abo muzi batadukurikira mwa badusuhuriza. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Iyi nkuru twayikeshaga urubuga nemukoni.com. Turabashimiye.